uwo wambaye umwambaro wa gitore wabona atambutse ukavuga uti koko nta busanya nkuko babivuga ni niyo mpamvu tubasaba kugira ngo iri zina ririndwe ejo ritaza umuntu atazajya avuga intore cyangwa kuzitumira no mu bukwe bati rya zina naryo rimeze rica rimeze gutya urumvishije intore ntitukana intore ntabwi rwana intore ntabwi igira gute hari ahubwi tarafashe ukabona umuntu aratukanye ukaba wa mwibaza utari ko se uyu muntu kwavuga kwa yiryise yizina kwa ari iki niki kuca arimo gutukana intore ntitukana intore ntitukana intore ntisuzugura bari fiere yo kuba yakwitwa intore mu makwe urabibona y'abantu bari mu makwe barimo gusaba ngo intore ngo kabagema ngo intore ngo runaka ngo intore donc sinzi ikintu urabona ko ryararenze rigeze kure ariko ntabwo riba rishatse nanone kuvuga ikintu kibi iyo turi hariya mu makwe keretse ahubwo wenda hanza niho usanga ubona hari uwo rishobora kubangamira nk'uko mvuze nti wenda mvuze intore tewo ukavuga uti hoya nje nitwa umunyamakuru iyo ntore sindajya mu itorero ngo mbashe kukumva amabwiriza y'ubutore kuko burya kandi ntiwajya mu kibuga utazi guhamiriza hano twumvikana ikiganiro tugitangira nabwiye ngo tugomba kuvugisha ukuri ntago ngiye kukubwira ngo ndi intore sindatozwa ntabwo uratozwa ibyo byo gutoza ibyo by'intore rwose tube tubiretse kuko sindi intore naba ngiye kubeshya so icyo nshaka kuvuga n'iri zina ry'ubutore reka tubone rikora nk'icyo rikwiye gukora mu butore aha turimo turaganira nka pastori n'umunyamakuru reka tubone iri zina ry'ubutore tubone izi ntore ababashije gutozwa babashijwe kujya mu itorero babashe kugira gute gukora ibintu bigendanye n'ubutore koko kuko iyi ntore irimo guhamiriza uravuga uti iyi ntore ukabashyiraho na kadomu ukavuga uti iciye umugara neza ubundi intore zitozwa ubundi itorero ngene nagiye ndikata kubera ko ntabwo ari ibintu utaremeranya n'ibintu si ngombwa kubyijandikamo kuko ujyamo nk'aho bakujyanye ariko nimara kubyumva neza nzisabira kugira ngo njye gutozwa hanyuma rero intore yo ziri kubyina hari ukuntu bavuga ngo ntizirantore ntizisobanya ni nkacyo niyo mpamvu zitozwa gushyira ni kwa gushyiramwe kwa mbere twumvishe aha wabyumvishe intore ntizisobanya intore zidasobanya n'ubundi bijya gusa na fight together yes ntaho bitandukaniye iyo udasobanya ikintu mamukorera hamwe ntabwo aya mateka tuzayakwepa hariho abatutsi ko hariho umutwa icyo cyo ntibizakunda ahubwo tugerageze bwa bumwe n'ubwiyunge urumvishije turenge ubutera hamwe turenge uko umuntu yakwitwa iki ahubwo twubake ndi umunyarwanda twiyubakira ubumwe bw'igihugu cyacu ariko ntabwo tuzarenga amateka ngo dukureho nta n'ubushobozi ngira ngo dufite bwo gukuraho amateka amateka aranditse arahari ntabwo uyu munsi iyo ugiye ahandi ahariho hose umuntu arakubwira muri Kenya barakubwira bati uyu ni umukikuyu uyu ni umujyaruwa ni umuruya uyu ni uyu n'uyu hari amoko ngira ngo arenga muri 30 iyo uzamutse mu majyaruguru y'igihugu cyacu uhasanga amoko nayo arenga 40 n'indimi zitandukanye ibyo byose ntabwo bikurura amacakubiri mu gihugu ntabwo bikurura amacakubiri donc muri sosiyete runaka muri Congo mu Burundi hirya no hino amoko aracyahari ahubwo abantu aravuga ati ndi iki ariko ikiruta ndi umunyarwanda ndi umugande ndi umukongo aya marwandiza aya ma nicyo kintu cyakagombye guhabwa imbaraga tukarenga ibintu byo kuvuga ngo ndi iki niki njyewe ndi umunyarwanda icyo ngicyo nicyo ndicyo ntabwo birengagije ko nyobewaho icyo ndicyo wenda mu moko tubivuze gutyo ndakizi ariko ntabwo gishobora kunyangiriza isura yo kwitwa umunyarwanda urumvishije kuko iyo ngiye turashima kuko iyo uyu munsi noneho ikigezweho kuba wajya kwandikisha irangamuntu cyangwa pasiporo ntabwo bashyiramo ya moko icyo ni intambwe nziza yatewe ntabwo bashyiramo ngo amoko ahubwo bashyiramo occupation umurimo wawe profession umurimo wawe profession umurimo wawe nicyo kintu kijyamo urumvishije donc rero icyo nshaka kuvuga uyu munsi hari ingaruka tubona z'ubutera hamwe
urumvishije hari ingaruka tubona intera hamwe iryo zina ryasize ariko nanone reka turebe na mbere iri zina ryavugaga iki ryavugaga ikintu kiza ariko rimaze kwangizwa niyo mpamvu mbabwira namwe ntore abatojwe mukwiye kugira uburyo kimukarisigasiga iri zina ryiza koko ubona ribereye abantu ubona ribereye uwo wambaye umwambaro wa gitore uwo wambaye umwambaro wa gitore wabona atambutse ukavuga uti koko nta busanya nkuko babivuga niyo mpamvu tubasaba kugira ngo iri zina ririndwe ejo ritaza umuntu atazajya avuga intore cyangwa kuzitumira no mu bukwe bati rya zina naryo rimeze rityo rimeze gutyo urumvishije intore ntitukana intore ntabwo irwana intore ntabwo igira gute hari ahubwo igerageza gushimisha urumvishije hariya mu bukwe wenda dufate nk'urugero intore iri mu bukwe irimo gukina irimo gukina uravuga uti intore ahubwo ukabona umuntu akuye mu mufuka arayipfumbatije bishatse kuvuga ngo arishimye intore irashimisha urumvishije ishimisha buri muntu wese igeze imbere so reka tubone ibitekerezo by'ubutore urumva koko umuntu avuga ati koko reka ngende nkuko urimo kuvuga uti sindajya mwitorero reka ngende ngeyo urumvishije reka ngiyo koko hari ibintu byiza buri muntu wese ashake kwitwa iryo zina aryitwe so bene data amateka yo ntabwo tuzayahunga ntabwo bizakunda buri muntu wese azi amateka ye aranditswe so ahubwo turenge ibyo bintu ahubwo twubake ndu munyarwanda iki kintu cy'ubunyarwanda ya waba uri hanze waba uri hano waba uri bugufi ndetse na kure iki twita ndu munyarwanda niba tuzagisengera gute nk'abantu basenga tugasenga tugafatanya tutuka hari icyo tujya duhuriraho tukamera nkaho dusenyeye umugozi umwe tukavuga tuti iki turaje ishinga ni igihugu cyacu iki turaje ishinga ni ukubona igihugu giteye imbere iki turaje ishinga ni ukubona igihugu akiri mu iterambere kiri mu komisiyo y'ubumwe abantu bari hamwe abantu biyumva iyo bavuze ubutera hamwe intera hamwe hari abo bisenya hari uwo bisenya urumvishije ariko niyo bavuze hari ugihe usanga abantu barimo nk'uko wabivugaga tukajya mu kazi ukajya kwaka kintu ati uyu ni intore bishatse kuvuga harimo ruswa y'ubundi bwoko urumva aho ngaho iyo ugiye mu kazi umuntu akaba yakubwira ati uyu ni intore hari ikindi kintu cy'ikimenyane iki gihugu turasa dukomeze ijwi ryanjye ijwi ry'undi ijwi ryande turebe ko ryafatikanya rikubaka ikintu kimwe rikubaka u Rwanda twifuza nk'uko tubishishikarizwa kubaka u Rwanda twifuza u Rwanda rugendera rugendera ku bumwe n'ubwiyunge rugendera kuri demokarasi rwimakaza demokarasi iki kintu aba ari cyo tugira urumvishije naho rero rwose turabasabye abadukurikiranye iyo bagadiriye azina ry'ubutera hamwe ryarakoreshejwe neza twakagombye kuba n'uyu munsi umuntu ryitwa cyangwa ryita abantu bo kwa runaka bakishima rero tugende gace turebe iki kintu tuvuge duti ese ingaruka hari ibintu ukora arega dufite gahunda yo kwibuka kwibuka ni ukwibuka ibyabaye ariko ukanafata ingamba urumve ugafata ingamba ukavuga uti izi ngamba reka nzifate reka mfate izi ngamba urumvishije ibi byabaye byatumye abantu bicana binatera abantu kutumvikana no kumva ko uyu munsi umuntu ufite isura imeze itaka akikumira akavuga ati hariya sinahagera undi ati nimpashaka ndishyiraho igisasu ni nko kwishyiraho igisasu donc tubirenge ahubwo tuvuga dushake kubaka igihugu kifite iki gifite urukundo igihugu gifite ubwisanzure gifite kwishyira ukizana kuri buri kintu cyose twakabonye ko intore ahubwo ari sinonime inyito twakabihaye ko ari inyito y'iki kintu ariko noneho kubera ko impuzanyito ngiramo ariko noneho kubera ko hari ikintu cyitirirwa izi ntera hamwe bisa nk'aho byabaye rukonterere bisa nk'aho byabaye rukonterere tukavuga duti noneho izi ntore wenda se cyangwa se ubutegetsi bwashyizeho iri zina kugira ngo wenda bwongere bukure abantu mu cyeragati bita
tabana intore twongere tuvuge wa muryango kwa runaka ni intore zatojwe hari nibyo bavuga ngo zo kuruhembe ngo zo kuki kuruhembe rw'iki iburyo nibumoso ntabwo njya mbasha kuko nange bazampa igitabo cyakora mbashe kuciga mbashe kujya nawe ntabwo urajya gutozwa mbashe kumenya ibyo ari byo wantoje yarantoje kandi nizera ko yantoje neza Kristo Bibiliya ni yarantoje yantoje gukora neza tewo ndagira ngo nkubwire Bibiliya yantoje gukora neza yantoje gukunda umuntu yantoje gufata umuntu kimwe nundi yantoje ko abantu bari ku rugero rumwe hari ntabwo yankizemo ibintu bya egoism ntabwo yankizemo ibintu byo kwikunda no kwikakaza no kwiremereza no no wantoje rero Kristo niwe Bibiliya itubwira ngo niwe ugucura akakuvugutira yaramvugutiye rero wantoje we rwose mukuri ingofero umuntu gutoza ukava mu cyaha umuntu gutoza ukava mu kibi ukakunda umugenzi wawe nkuko wikunda uyu ni umuhanga mu gutoza Bayibuli ndayifite ndayisomira ntuza ibyo byose nibwira ko hari kirenze kuri ku kindi nakagombye gutozwa ariko ibyo niga buri munsi nsengera buri no gukunda igihugu igihugu cyo ndabifite biri mu maraso y'umuntu no gutangira kuri muri primary batangira kukwigisha gukunda igihugu social study ibyo bitaga civism so ibyo bitangira kukwigisha gukunda igihugu ibyo ndabifite rero nashatse kukubwira ntatandukaniro ririmo ariko itandukaniro ribayemo nyuma y'ibyabaye muri iki gihugu niho itandukaniro turibone abantu baravuga ati hirizi nurinyise waba unjugunye waba unshize hasi waba unyambuye agaciro waba unteshe waba ni nko kugutera amazira ntoki urumvishije ni nko kugutera amazira ntoki ariko bavuga intore ugasanga abantu barishimye ariko iyo naryo riba ryarakoze neza yakagombye kuba ari sinonimi nanone turacyabiteza amaso ntabwo tureba iri zina ry'ubutore abantu nibariharanire nibakomeze kuri sigasira barigumane ribeho ari izina ryiza uyu munsi bavuga intore yo ku mukondo intore yo ku ruhembe hari nubwo ubundi mu by'ukuri kugira ngo umuntu bavuge ngo ni intore aba yaranatojwe sibyo kandi kujya kumutoza bagigabiro bamwe ntanuga no kuvuga ngo ni bamwe ubwo igabiro niho ndi kuvuga wenda n'ahandi hatandukanye igako n'ahandi hose hari ibigo bya gisirikare kuko babatoza bambaye imyenda ya gisirikare uburyo iyo ugiye mu itorero icyo bisobanuye uragenda ukajya mu itorero bakakwambika imyenda ya gisirikare ugahabwa n'amakosi amwe ya gisirikare yawe ngira ngo hari biga no kurashisha imbunda ariko ubwo ababizi nyine bajye muri comment batubwire uko bigenda bakagira nyine n'ibyo biga na za kirazira n'iki n'indangagaciro na kirazira ibyo byose bakabijyamo bakabikora ibyo rero bikabafasha ubwo rero icyo ndi kuvuga noneho impamvu mbivuze ni uko uvuze uti byose bijya gusa ni nka sinonime impuzanyito mu kinyarwanda kubera ko interahamwe nazo uburyo bajyaga kuziforoma bazijyanaga abantu ngira ngo babonaga ukuntu zabaga zihetse n'ibiti n'ibiki wenda ubungubu ntibabigira kuko tugenda tunatera imbere izo mbunda ziraboneka kuba bazikoresha icyo gihe ubwo ngira ngo zari zabaye n'ingume muri iyo minsi bakoreshaga ibiti imivovo ibi bagafata ibintu bakajya mu muhanda bakirirwa bazenguruka biga ngo ni imbunda bahetse noneho umuntu rero ubwo nashatse kugira ngo byibuze turebe niba koko bijya gusa kuko nari ndimo mvuga ukuntu noneho ubu ngubu intore zo zitozwa ariko noneho impamvu ni iyihe yo gutoza abo bose impamvu yo gutoza intere hamwe twayibonye ariko ubu ngubu impamvu yo gutoza intore ni iyihe nicyo najyaga ngo tubwire niba hari icyo ubiziho waba ubona ari iyihe yo kuzitoza icyo navuga ngira ngo ibyo ba ntavuze ibitandeba kuko ibi byo hari abasobanura impamvu zabyo ariko noneho intore zijya hariya kugira ngo zigishwe igihugu zigishwe gukunda igihugu baranavuga ngo intore ntiganye ishaka ibisubizo ngo sinzi n'ibindi bavuga bari
kubagira indirimbo nziza ra bagire indirimbo nziza bakaririmba ukabona abantu bari ukabona rwose biranejeje barimo umwambaro umwe bageze gute ariko uyu mwambaro umwe ubusobanura kwa gukorera hamwe kwa bari muri uniforme bari ni fight together yes bari muri cyakindi nicyo mubwira rero icyakagombye kwigirwamo reka ahubwo kimakazwe kuko turabizi ko hari ibyo bigishayo ibyo bigayo ari harimo gukunda igihugu kuba wakirwanirira kuba wagira gute ariko ntabwo babigisha gutukana kuko tubona kuri social media ukabona umuntu yisize nango ndi intore aratukanye aratukanye ubwo ni aba ari muri bamwe se wenda bagiyeho batafashe ngira ngo ahubwo niko twabyita kuko icyo giye yaba tarafashe ukabona umuntu aratukanye ukaba wamwibaza utari kose uyu muntu kwavuga kwa yiryise izina kwa ari iki niki kuki arimo gutukana intore ntitukana intore ntitukana intore ntisuzugura intore ahubwo irashigikira nka bya bindi hari ibikorwa bajye bakora byiza ukabona bagiye kubakira utishoboye ukabona bagiye gukora umuganda shira ni igikorwa cyiza uriya muntu wavuye muri riya torero muri riya muri ariya mahugurwa uriya muntu rwose ni mwiza yakuyemo babyita itorero yakuyemo ikintu cyiza ariko noneho umuntu utukana uwo nguwo ahubwo twamwitira indi zina ntabwo ubwo butore ubufite ahubwo twari kwambura bakariha barimo kurikorera neza kuko barahari so icyo nshaka kukubwira rero icyo nzi cyo bene data ikintu kizaduha eregatewo iki kiganiro ubukizanye kugira ngo turebe ahazaza h'igihugu ushobora kwibaza utari ko se iki gihugu abantu bakoze nabi kiriya gihe naba wenda n'uyu munsi abantu bahari ese hari icyo ushobora wenda bashobora gukuraho ku mateka mabi ku gutinyana kw'abantu bashobora ahubwo kubaka solida igihugu kiri solidaire umunyarwanda gushyira hamwe solidarite urumvishije donc icyo nshaka kuvuga reka tubone abantu bakora ibyiza bitandukanye n'ibyahari reka tubone wenda nubwo politike wenda ngira ngo hari ntabwo nayize nge nize bibiliya nize teolojiya ariko noneho tubone noneho n'abantu bavuga ngo tubone abantu politike yakagombye kuba imwe by the way ngira ngo ni nk'ishuri abantu biga ariko noneho tubone abantu batandukanye barimo gukora ibitandukanye nubwo bari mu kazi kamwe tubona ariko batandukanye mu bikorwa habeho gukora neza hanyuma icyo twita demokarasi ntabwo hashobora kubaho ikintu hashobora kubaho kumvikana hatarabaho ikintu cyo kumva kwishyira ukizana urumvise kwishyira ukizana ukavuga uti njye ndishyize ndizanye urumvishije icyo dushaka kuvuga demokarasi ni ubu burenganzira dufite tubukoreshe mu kwimakaza kubaka ireme runaka kwimakaza urukundo mu bunyarwanda twe kubona abantu batongana hari igihe tujya tureba ibintu nko kuri social media bavuga ati ibi bintu birashaje ntibinagutere n'igihe urumvishije nababwiye uko ngana uku nguko ntabwo ndi mukuru ariko nanone si ndi umwana hari ibintu nshobora kureba nkatoranya ubu ntabwo nshobora kurya ibishyimbo ngo mpekenye mibuye ndireba ndikuramo nkarijugunya nicyo bishatse kuvuga ngo hari ibyo dukeneye iki dukeneye kubona igihugu gifite ubumwe n'ubwiyunge nk'uko tubivuga ntidukomeza kuvuga ngo hari ibi n'ibi hari n'ibi icyo gihe bwa bumwe n'ubwiyunge turimo kwimakaza ntabwo twaba turimo kubushyigikira kandi ababuvunikiye barimo gushaka kubushyira no mu bikorwa icyo gihe twaba turimo kubaca intege urumvishije icyo gihe interahamwe barazitozaga bakazitoza ntabwo tuzi wenda kuko ntawe twaganire mu bazitoje ngo atubwire ibyo bazibwiraga niba batarazibwiraga gukunda igihugu ariko icyo nshaka kubaza ubu haramutse hagize wenda nk'umuntu udatekereza akaba ariko mbivuga kuko ntabwo yaba atekereza neza bene uwo muntu ubwo nyine kuko mbizi ko abantu hariho abantu nyine badatekereza neza bashobora kubikora akavuga ati noneho intore murahari
intore zo kumukondo intore zo kuruhembe ati iki bakaba bati murahari hano hari ahantu twabonye ibigarasha mwataka babikora ukurikije amateka nuko ubona ubu ngubu bimeze ubona intore z'ikigeze zabikora reka mvuge ngewe uko mbyumva ntabwo byakagombye gukorwa ahubwo hakagombye kubaho iki hakagombye kubaho kurwanirira icyo abantu bahuriyeho reka turirimbe yandirimbo yuriya mwana w'umuhungu yitwa nde ngo icyo ngo ndareba ku icyo dupfana mani marite urumvishije twimakaze ko icyo dupfana kirusha icyo dupfa nyungu icyo dupfana ubu bunyarwanda burahenze ntabwo wagenda kubugura ibunaka ngo babuguhe ntabwo wajya kubugura mu bihugu by'iburengerazuba ngo babuguhe no ahubwo tu ahuri hose birakuranga turwanirira ubunyarwanda kurusha uko twarwanirira ikindi kindi turwanirira ubunyarwanda kurusha uko twarwanirira izina runaka urumvishije turwanirira ubunyarwanda ntabwo numva ko ibi bintu byakagombye kuba urumvishije no ahubwo turenga iki erega utarize abantu barize amateka ni ishuri abanange amateka ni ishuri ishuri amateka ni ishuri rita umuntu adakwiye kuvuga ngo nararimenuje nageze gute ni uguhora uzirikana uti ibyabaye iki gihe ese byabaye byiza ese abantu byakomerekeje ese abantu byambuye ubuzima ese ubu kuko birakwiye ko byagaruka no urumvishije ntabwo mubigaragara ubona buri muntu wese akurura yishira navuga ngo akurura yishira haravuga ati nange reka nkurure nishira urumvishije mvuze imvugo izimije urumvishije reka nkurure nishira reka ngire ariko icyo dushatse kuvuga duhagurukije nk'ijwi rimwe ryo kuvuga ubumwe n'ubwiyunge inzego zo hejuru zarabutwubakiye zidushyiraho komisiyo reka tuyimakaze twiyunge reka tuyimakaze twubake ubunyarwanda turenge kuvuga guterana amagambo turenge guterana amagambo ahubwo dushyire mu bikorwa ntabwo uransubiza paste zabikora ntabwo ndi bukwikirize ngo yego cyangwa oya habaho no kwifata habaho no kwifata iyo umuntu agiye mu matora habaho kwifata umuntu ashobora kuvuga ati ndifashe kwifata rero burya biruta kuvuga iyo wifashe runaka ntamenya aho uri n'undi ntamenya aho uhagaze donc iyo wifashe ku kintu uburenganzira bwawe uba bufite ntawe ujya kukubaza ati rya jambo wavuze rya jambo wagize gute ntabwo ndi bugusubiza aka kanya urumvishije ariko wenda igisubizo cyanjye ndaza kukiguha nyuma ndakubwira nti igisubizo cyanjye cyari iki nubwo ntashatse kugishyira muri iki ntashatse kugishyira mu kiganza ntashatse kugishyira mu kiganza ukuri ahangaha ibintu uri kuvuga ni wowe uri kubivuga ntabwo ari ibintu uri kuvuga ngo abandi bantu babikurikize cyangwa ngo uri kubivuga nureba kure ubundi igisubizo nakiguhaye kare ariko ntabwo nshaka kuki ndagira ngo tudasubize abaturage kuko nibo baba badukurikiye buriya nubwo nsubiza ntabwo ari njye ubusubije njye hano mpagarariye nk'abaturage abadukurikiye bo urizera neza ko igisubizo cyawe kitazimije ku buryo bakiyumva ariko kandi si na ngombwa iyo umwarimu ari kubaza nk'iyo haba hagomba gutsinda no gutsindwa ubu ndamenya amanota ngo mwarimu urakoze mwarimu abaza ikibazo ariko azi n'igisubizo urumvishije nkawe rero wakimbajije uzi n'igisubizo urumvishije nawe ukibajije nanjye ndi umuntu mukuru ariko ntabwo nshaka kugisubiza ahangaha ariko igisubizo naguhaye nakubwiye nk'abantu twubake ubumwe twubake urukundo twubake za kirazira tujya twumva tuzimakaze tuvuge ngo kirazira tuzimakaze kuvuga ngo kirazira kugira gutya kirazira gukora nabi kirazira kugirira n'umuntu nabi kirazira kugambanira umuntu kirazira kumena amaraso y'umuntu kirazira icyo ngicyo aba aricyo dutwara tumenye ko amaraso yamenetse muri iki gihugu arahagije ikintu twari dukwiye gukora ni ugushyira hamwe tukubaka igihugu tukakirwanirira cye gusonza urumvishije cye gusonza cye kurwaza abantu indwara nka bwaki ahubwo tukomeze kugenda muri wa mujyi umwe yandi umunyarwanda urumvishije aba ariyo twimakaza yagira inka gira inka nayo buriya ni nziza iri muri gahunda nziza abantu banywa amata bareke kurwara indwara zituruka ku mirire mibi abantu bafashanye gira inka ntabwo ikwiye gutangwa n'umuntu runaka gusa nawe
twaganye ukavuga urebye urugo rwo kwa runaka ukora umeze ukavuga uti nduhaye urumbeshe reka nduhe inka bakeneye kunywa mata aba bana bagakura aba bana bakabaho neza donc icyo kintu nicyo gikwiye kubaho akima kaso erega hari politique nziza hari politique yo gukora neza urumbeshe turayibona turenge politique turenge izungi zizo zaba ibyabaye nyuma tubona tubirenge ariko nitudakora neza tuzongera kubona umunyarwanda yikoreye ikirabo tuzongera kubona umunyarwanda yikoreye isafuri tuzongera kubona umunyarwanda atekera ku tata gutya kamikoro atekera ku musozi kubera iki ni igihugu cyacu hari abantu cyavunnye hari nabantu baje mu nshonda zose mu nguni zose bakirwanirira bavuga batireka turwanirira igihugu tukigeza hangaha uyu munsi rero iyo utangiye kubavangira cyangwa hari abariho hari abatakiriho uyu munsi iyo utangiye kuvangira abantu utazi uko igihugu cyarwanirwe utazi uko igihugu cyashyizwe mu bikorwa utazi uko igihugu kimeze donc ndashaka kubabwira ukaza wowe nivuzivuza abantu bakaza nivuzivuzi umuntu azi kuvuga cyane azi kugira gute gutongana ibyo ntabwo bikwiye ibyo ntabwo bikwiye ibyo ntabwo bikwiye tube smart nkuko igihugu kiri tuvuga ngo ni green ni cream cibe tube na smart mu bitekerezo tube smart mu kuvuga muti ibi bintu koko ni byiza tugendera hangaha urumvishije nyene data ikintu kizaduha ibintu byose twifuza kugeraho kumvikana kumva mugenzi wanjye atawe cyavuga kumva noneho tugasasa inzobe tukavuga ngo iki kintu tugifatira umwanzuro reka nkubwire uruhande rwanjye kuri iki kibazo nari nkubajije buriya yurebye ukuntu abanyarwanda bameze muri yubatekereje ubarebye mbona hari ibyo wagarutse uvuga uti hari intore abantu bitwa ngo ni intore usanga kuri social media bari gutukana bari kugira gute ariko nagira nkubwire ko bano bantu ubabwiye ngo nibafate nkuko byabaye muri 1990 ngo icyo gisubizo kireke ikirekete oya oya aho umuntu ukivugira oya cihorere urashaka iki se reka nkitangire ngewe kuko iyo tuvuga demokarasi ntago ari cecekesha ntago ngomba kuncecekesha ku byo ngomba kuvuga no nibyo turwanya reka ibyo ngubye reka mvuge igitekerezo cyanjye urano kine ibyo kuvuga ngo ndabivuga cinkoreho ibyo byihoreye ari gihe kirankoraho ari kuza kivuga jo n'ikizagi cyo kimutwara urumva no kuvuga ngo ntago icyo ndi kuvuga ncaha kuvuga ntago izi ntoro zibwiye ngo nizifate imbunda zijye kurasa ibigarasha zabikora ntibazakubesha abanyarwanda barushukana kubera yuko impamvu ndakubwira n'impamvu yabyo nuramuka urebye urasanga abitwa ngo barabikora koko ku mugaragaro urasanga ari abantu baba bazi ko bazwi bavuga bati ibyo turi gukora ni akazi tutagira ngo tugatakaze abenshi n'ubwo buryo babikoramo ariko ubashunguye inyuma mukavugana bavuga ko ibintu bakora batabikoreshwa n'intuza ni ukugira ngo gusa bakomeze bashuka abantu bamwe babereke ko bari kumwe ariko ntago bari abantu kuko mbona ibi bintu byarasigye kuko ntiwabikora uwo ari we wese wafata imbunda akavuga ngo jya kurasa ikigarasha akagenda ni wa muntu udafite ubwenge busa nk'aho bwagurutse nyine bukimukira mu nda wowe yabikora ubu ubwenge bwavuye mu mutwe bukajya mu nda ubu yabikora ariko ubona ko abanyarwanda bamaje kuko impamvu ni iyihe iyi myaka ishize jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe ubona ko abantu cyane cyane impamvu mbikubwira ko batabikora ni iyihe abantu bamwe bagiye basa nk'aho batakaza ubushuti hagati y'abantu n'abandi kuko harimo abantu bagiye bahemukira abandi ugasanga abantu bahemukiye ubutegetsi buriho ugasanga ubutegetsi nabwo hari abo burenganyije wenda bwari buzi ko bukoze neza ariko ugasanga burabarenganye donc ugasanga bo bavuga ko babarenganyije ibyo bitanga indi message ituma buri muntu wese yifatira umwanzuro akaba ahubwo ari nacyo tugira ngo abanyarwanda bamenye buri wese akwiye kwisobanukirwa akagira umwanzuro ajya yifatira ku giti cye akurikije n'ibyo abona bidasabye ko barinda kumwigisha bidasabye ko barinda kumubwira ngo ibi n'ibi ahubwo mugenzi wawe yakubwira ngo uriya muntu ni mubi wowe ukagira amahitamo yawe ukavuga uturiya muntu ko bambwiye ngo ni mubi mbigeragereshe iki
urumva mbisuzumisha iki umutima nama wawe akaba ari uwo guhiga igisubizo ugatangira gutekereza ariko te umbwiye ngo nange runaka ubundi te wowe narunaka niki gituma bavugana gutyo niki cyatumye te yanga runaka kugeza ubwo ashaka ko nange mwanga so usanga abanyarwanda bamwe ariko twavuga ngo la majorite kuko muri demokarasi bavuga ko la majorite kikonte niyibara usanga ba aribo bafite iyo mitekerereze yo kuba bavuga bati ntago twabikora kubera impamvu iniki ari nayo mpamvu mu Rwanda icyaba cyose abantu bashobora kukisporuta ariko bikaba ari ibintu bishobora kuba byatwara ikindi gihe kugira ngo abantu babibasobanurire cyane babyumve neza kuko harimo abafite imitima nk'iyo ngiyo bashobora kwanduza abandi cyane cyane iyo y'urwango uruhande rwanjye rero rwarurwa kuri icyo kibazo urumva impungenge warumvite atari mbi urumva zifite ishingiro nta shingiro rifite ariko nawe ubaye umwarimu w'umuhanga rega ntabwo ari uvango ngira ngo ahari wari umuhanga muri physique muri equation ntabwo ari intuzi ari ibintu bigize bisaba gutekereza cyane ni ibintu byose tuvuga ntabwo ari ibintu byo kuroha abantu cyangwa kwiroha ntabwo turi ibicucu byo gufata ngo twirohe mu muriro tureba ubwo tugiye kwiroha mu muriro ni bya bindi twavuze ni ugutandukira ukuri ariko yubwiye abantu kuri nta hantu uhurira n'umuriro kuko ni ukunazemo nta gushya so rero ikiganiro cyacu turi kukiganiraho gutyo mu rwego rwo kugira ngo turebere hamwe ibintu abantu bishoramo banajyamo ingaruka zabyo kugira ngo abantu bazirinde kuko hari bijya gusa nabyo bijya gusa nkabyo byabaye kandi bigira ingaruka ku bantu na n'ubu ngubu kandi ingaruka mbi zitari nziza rwose.